Urukundo rwa Miss Kelly ruzindana na Element Ere rukomeje guteza urujijo, hibazwa niba ari urukundo cyangwa se niba ari ubufatanye kugira ngo bakomeze bamamare. Imyaka imaze kurenga ibiri, Fred Robinson Mugisha wamamaye nka Element Ere nk'umuhanzi akaba na producer, ndetse na Miss Kelly ruzindana wabaye Miss Heritage w'umwaka 2022, ubwo ni nyampinga w'umuco, urukundo rwabo ruvugwa. Gusa ariko nta na rimwe bigeze babyemera byuzuye ngo bagaragaze yuko bakundana, ariko bikomeza guhwihwiswa. Ubundi bijya gutangira, Element Ere yashyigikiye cyane Kelly ruzindana muri Miss Rwanda y'umwaka 2022. Yashyigikiye umukobwa Kelly ruzindana wanabaye nyampinga w'umuco, akavuga yuko ari uko bari barize hamwe kuri Saint Andre, akaba ari gufasha umuvandimwe we, ariko akaba n'andi makuru avuga yuko Element Ere ndetse na Ruzindana ari ibintu bapanze. Ubwo Ruzindana yari ari muri iri rushanwa, bakaba barapanze ngo babwire abantu ko bakundana kandi badakundana, kugira ngo bakunde bavugwe, dore ko Miss Rwanda yanagendanaga no kuba urimo yavugwa. Gusa ariko nubwo byagiye bivugwa yuko bakundana, bo bagiye babihakana, bakavuga yuko ari inshuti z'igihe kirekire, bakavuga yuko ari ubushuti busanzwe atari iby'urukundo, ariko bigakomeza kuvugwa ko baba bakundana. Byaje kurangira babaye nk'abanyura inzira zitandukanye, urukundo rwabo ruza guceceka. Gusa Element Ere ubwo yari ari muri Kenya muri Werurwe uyu mwaka yaje kubikomoza. Uyu musore yagaragaje ko atigeze yifuza na rimwe gushyira hanze indirimbo yise Kashe, kuko yari yayikoreye umukunzi we akanayimuha ngo ajye yumva nk'inkuru yihariye. Nyamara ariko inzira zaje kubyara amahari, ayishyira hanze nk'impano y'abakundana ngo bajye bayifashisha mu rukundo rwabo. Benshi bacyumva ibi babihujije na Miss Ruzindana, dore ko uyu musore yavuga ko mu buzima bwe amaze gukunda rimwe gusa, kandi uyu mukobwa niwe bizwi ko bakundanye, bikemezwa n'abamuzi kuva mu buto bwe ko nta wundi mukobwa bakundanye. Indirimbo Kashe kandi yagiye hanze ku munsi Miss Kelly ruzindana yizizagaho isabukuru y'amavuko, hari muri Nyakanga 2022. Iki kikaba ikindi gishimangira ko byanze bikunze ari we yayihimbiye. Kelly ruzindana yagiye ahakana yuko akundana na Element, akavuga yuko ari inshuti yisanzwe, abantu benshi bagakomeza kumubwira yuko baba bakundana ariko akabihakana. Gusa ariko byongeye kugarukwaho muri iyi minsi bivugwa yuko baba bakundana. Ubwo kuwa 15 Mata 2024, Element Ere ndetse na Ruzindana bafataga amaposte yabo yo kuri Instagram bakayashyira muri archive konte zabo, bikagaragara yuko nta kintu kiriho, bombi kandi bakabikorera icyarimwe. Ibi byaje kongera guteza urujijo bijya no gutangira rumaga inshuti ya Element Ere niwe watangiye ubyibaza, birangira abantu benshi bari kubyibaza, bibaza ukuntu byahuriranye, abandi bakavuga yuko byanze bikunze ari urukundo rwabo. Gusa ariko nubwo bimeze gutya, nk'uko byavuzwe yuko bajya gutangira kuvugwa ko bakundana ari byo bapanze ngo Ruzindana akunda avugwe, no biravugwa ko Element Ere yaba agiye gusohora indirimbo bityo agakoresha Ruzindana kugira ngo akunda avugwe. Ubwo nk'uko Element yafashije Ruzindana kuvugwa muri Miss Rwanda, nawe akongera akamwitura, bagakomeza bakavugwa, dore ko benshi banabikora, abastari bakabeshyanya urukundo kugira ngo bazakunde bavugwe, cyangwa bagahimba ibinyoma kugira ngo bakunde bagarukweho. N'ibi bya Element na Ruzindana biri guhuzwa n'uko baba bagira ngo bongere bagarukweho, hanyuma bibafashe mu kwamamara no guteza imbere ibikorwa byabo. Uyu Kelly Ruzindana rero yavutse mu mwaka 2003, yasoje amashuri yisumbuye mu mwaka 2021 kuri Saint Andre, akaba yarizeye mu PG ubwo ni Math, Physique na Geography, akaba yaranujuje ikizamini cya leta gisoza amashuri yisumbuye. Yize amashuri abanza ku tunyenyeri Gikondo, ayisumbuye yose akaba yarayize mu kigo kimwe aricyo cya Saint Andre, aho yize akanuzuza. Muri Miss Rwanda, Kelly Ruzindana yari afite umushinga ujyanye no gukurikirana abana bafite ibibazo batewe n'amakimbirane yo mu muryango, aho usanga hari bamwe byashoye mu kunywa ibiyobyabwenge. Kelly Ruzindana rero mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda umwaka 2022 yabaye Nyampinga w'umuco cyangwa se Nyampinga w'umurage Miss Heritage 2022. Element Erewe rero yavukiye mu karere ka Karongi mu burengerazuba bw'u Rwanda, yavutse kwa 26 Nyakanga mu mwaka 2000, akaba ari imfura mu muryango w'abana bane. Yize amashuri yisumbuye muri College Saint Marie Kibuye, akomereza Saint Andre aho nawe yize MPG ubwo ni Math, Physique na Geography. Yasoje amashuri yisumbuye mu mwaka 2018
ubwo ni mbere y'imyaka 3 ya Ruzindana. Nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye Element yaje kugana Country Record nk'umuhanzi ushaka gukoresha indirimbo. Kigiye producer Aizo yamukoreye indirimbo y'ubuntu kubera ko yari yakunze imiririmbire y'uyu musore. Iyi ndirimbo yakoze ntabwo yigeze ayisohora, impano ye ikaba yarakunzwe nawo muri Country Record byanatumye asabana n'abayobozi bayo. Usibye kuririmba byari byamujyanye, Element yanaberetse ubuhanga afite mu gucuranga no gukora imidundo y'indirimbo ariyo beat, hanyuma nabyo barabikunda bakanakunda imiririmbire ye. Element rero yaje guhita yitahira yisubira i Karongi mu rugo. Nyuma y'iminsi Nduwimana Jean Paul uzwi nka Nopja, umuyobozi wa Country Record, yaje gushaka uko afasha uyu muhanzi kuko yari yamubonyemo impano ikomeye. Hanyuma aramanuka aragenda gikibuye azamura Element amwaka ababyeyi amuzamura i Kigali mu mezi 4. Yakoze indirimbo nyinshi muri Country Record ariko zitarangiye. Element mu gushaka gusohora indirimbo kubera gusiragizwa n'abaproducers batandukanye byatumye uyu musore kubera ko yari afite impano yo gukora amabeat afata icyemezo cyo kwinjira mu gahu gukora amabeat. Mu mwaka wa 2019 Element yatangiye gutunganya indirimbo mu buryo bweruye, akavuga ko icyo gihe yakundaga kuba ari kuri studio akora amabeat atandukanye ariko ataragira abahanzi akorera, mbega yari ari mu myitozo. Nyuma yaje gufata icyemezo cyo guhamagara Bruce Melody ngo amukorere indirimbo. Icyakora ntabwo uyu muhanzi yabashije guhita byumva, ati nashatse nimero ndamuhamagara mubwira ko mfite ibintu nakoze kandi numvaga ko yakoramo indirimbo nziza, namusabye kuza yakumva bikunze tugakorana. Icyo gihe ntabwo ngiye kunsubiza bituma ntekereza ko yabisuzuguye. Bruce Melody yaje kujya kureba uyu musore banahise bakora indirimbo, gusa ubu ntirasohoka. Imikoranire yabo yatangiye ubwo batangira gukorana, azana guhamagara Uncle Austin nawe barakorana. Byatangiye gutyo Element muri Covid akora indirimbo nyinshi zitandukanye ari amamara, ubu akaba ari mu producers beza banayoboye mu rwa Gasabo. Ni ibi rero bya Element ndetse na Ruzindana Kerry.